Njyewe mba numva binambabaje iyo uvuze ngo nkwi, ngo runaka, ngo na runaka. Si nk'uriya muniga wabo, man, wirirwa avugira kuri Instagram uriya sha yirirwa asakuza ngo aranabavugira, yewe ngo yewe ngo zaza ngo ba diaspora ngo nawe akiwake. Hari si Instagram, nanjye nkagira indi. Hari umunsi nawe nzabyuka nkahita murangiriza gahunda nawe nk'ukurirwa araburiza abandi. Ngo yitegure, ngo nanjye sha umusa ndakugabaho intambara utigeze ubona mu mateka y'u Rwanda. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru, ndabivuze aka kanya. Jamani, buriya rero igihe kirageze ko ibintu bisobanuka. Njyewe nta ibyo biboro byawe ntabwo nabyumva kimwe nawe. Aba batipe banyu b'abasani, nta kintu na kimwe na kimwe na kimwe cyakagombye gutuma ungereranya nabo, kuko iki ni igihe cyangereka, ntabwo ari ibintu byo kwikina. Kwikina ni ukwivuga ibintu bitari byo. Umva impamvu ya mbere udakwiye kungereranya nabo. Aba batipe, icya mbere cyo ni abanebwe, nyabanebwe, abanebwe nyaba babi. Abantu basohora akaririmbo kamwe mu mwaka, urumva? Icyamamare ndakora. Ngaho shaka nk'ikintu, shaka ikintu kimwe mpuriyeho n'abari batipe. Nta na nta habe kabisa. Njyewe mba numva binambabaje iyo uvuze ngo nkwi, ngo runaka, ngo na runaka. Si nk'uriya muniga wabo, man, wirirwa avugira kuri Instagram uriya sha yirirwa asakuza ngo aranabavugira, yewe ngo yewe ngo zaza ngo ba diaspora ngo nawe akiwake. Hari si Instagram, nanjye nkagira indi. Hari umunsi nawe nzabyuka nkahita murangiriza gahunda nawe nk'ukurirwa araburiza abandi. Reka mbatere story. Umunsi umwe imbeba y'inyabwoba muri karitsiye yagiye kuryama, ibyutse mu gitondo yumva yabyimbye amabya, itambutse yumva ntiva hirira iraremerewe, ikeka ko yahindutse intare. Niko kwitarura rijya aho bita ku rusisiro hitaruye gatoya, iraterura irazamura ijwi riranguruye ati: "Mwoka byaramwe mwanyeretse za nyana z'imbwa ngo ni inturo nkakwereka." Itarangiza kuvuga yumva ijanja ngo pya, ihindukiye isanga yibereye mu nzara za nyirahuku. Ati: "Mwoka byaramwe, natebyaga, nari ndimo nikinira databuja." Nyirahuku ati: "Niko iwacu ntabwo dukina imikino ya kiboyi, uyu munsi uhindutse rasiyo yanjye." Uyu musore ntabwo mwise imbeba gusa, uyu musore wiyise igitangaza amaze kubyimba urutugu, none atangiye kuvuga ngo uburyo ngo Meddy na The Ben ari inzererezi ziri aho ngaho, ngo nta naho bahuriye, ntuzigere unabagereranya. None ikintu kibabaje gikwiye no kubabaza Abanyarwanda bakaba bamugira n'impuhwe n'ubwoba, ni uko uyu musore atangiye kuvuga ngo nira ngo pusi ku mbuga ngo ifite ngo Instagram ngo yirirwa ivuga ngo Meddy na The Ben ngo n'ibiki n'ibiki, ngo yitegure, ngo nanjye sha umusa ndakugabaho intambara utigeze ubona mu mateka y'u Rwanda. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru, ndabivuze aka kanya.